uruhare rumuri batumirwa mwese ibi bikorwa biki bimwe muri byo maze kuvuga byakozwe na Unity Club intware rumuri mu bufatanye n'izindi nzego mu rugendo rwo kubaka ubumwe bw'abanyarwanda muri myaka 25 ni ibikorwa byindashyikirwa urugendo rwo kubaka umwe bw'abanyarwanda no gusubiza agaciro ubunyarwanda ruracyakenewe ruradusaba guhozaho umusanzu wa Unity Club uzakomeza gukenerwa mu guhangana n'ibibazo bigenda bivuka no gusigasira ibyo tumaze kubaka intego rero tugomba kwiha guhera none niyo gukomeza gufatanya mu guteza imbere no gusigasira umwe bw'abanyarwanda twibanda cyane ku bikorwa bikurikira guhangana n'abahakana n'abapfobya genocide yakorewe abatutsi baba bari mu Rwanda no mu mahanga babikora bifashije imbuga nkoranyambaga n'ibitangazamakuru bikorera kuri YouTube byaba ibikorwa na bamwe mu banyarwanda cyangwa se abanyamahanga gufasha abanyarwanda kwiyubakamo imbaraga ubudaheranwa zo guhangana n'ingaruka z'amateka mabi banyuzemo gushyiraho ingamba zo kurinda urubyiruko rw'u Rwanda gukurana ibikomere no kururinda gukurana umutwaro w'amateka bishobora guhererekanywa hagati y'ibisekuru turasabwa kandi gukomeza umuco w'ibiganiro bihoraho mu nzego zose no mu banyarwanda baba mu mahanga ndi umunyarwanda ikaba koko igitekerezo ngenga cyo kubaho kwacu nkuko insanganyamatsiko y'irihuriro ibivuga gutoza abato indangagaciro z'ubunyarwanda mu muryango no mu mashuri mu gusoza nyakubaha First Lady umuyobozi mukuru wa Unity Club namwe ntwara rumuri mwese mbifurije isabukuru nziza dukomeze dutahiriza umugozi umwe mu kubura umuri rw'abanyarwanda murakoze murakarama.